稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山阿西yasashimwe ndabasubije mwese aba ari mu nzu y'Imana hanyuma ndabasubije ijambo ry'Imana nyuma kuri Kiza Yesu TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha Imana iduhaye ijambo tugiye kumva ijambo ry'Imana mureke tubanze dusenge urakoze mwami wacu Yesu turagushimiye kubwira ijambo tuguhaye ikaze muri iki cyicaro mu nzu y'Imana mu rusengero kandi tuguhaye ikaze kuri Kiza Yesu TV n'ahandi hose Mwami wacu Yesu abantu bose ndakwingiza kugira ngo babashe kumvira ijambo kandi barishyire mu bikorwa. Abarwayi ndabasabiye ngo bakize ndabingingiye mu izina rya Yesu abari gutaka abari kuribwa abari kubagwa bafite ibibazo bikomeye by'uburwayi bose ndabasabiye mwami ngo batabare muri aka kanya bakize kuko urabishoboye kandi nzi ko ubakunda. Abafite ibyifuzo bitandukanye nabo ndabasabiye mwami bari kumva ijambo ryawe nabazabyumva nyuma buri wese ufite ibyifuzo ugenjuremo kandi buri wese mubere igisubizo nkuko agukeneye kandi mbaye ngushimiye mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi tugiye kumva ijambo ry'Imana rivuga ku gihe igihe ni ikintu gikomeye cyane igihe abantu benshi ntabwo bita ku gihe ariko igihe kiba kigenda abafaransa ngo le temps passé ne revient jamais ngo igihe gitambutse cyangwa se igihe gishize ntikigaruka ntikizagaruka abantu benshi igihe kibatambukaho cyo kikaba kigenda bo bahagaze ariko umuntu uzi ubwenge akwiye kugenda nk'uko igihe kigenda nawe akwiye kuba nawe agenda ndashaka kuvuga amenya aho ibintu bigeze no kumenya uko yitwara mu gihe umuntu wese mu gihe cye akwiye kumenya kukibamo neza abantu benshi bazicuza impamvu batabaye neza mu gihe cyabo igihe kigatambuka bo bakaguma hamwe nk'aho kitagenda kiba kigenda ubu tuvugana isogonda iri gukubitaho isogonda umunota mu masogonda 60 umunota uba wicotsemo mu minota 60 isaha iba yicotsemo gutyo murebe igihe ko kiba kigenda n'umuvuga ijambo ry'Imana igihe kiri kugenda igihe uyu munsi Imana nta ijambo rivuga ku gihe tugiye kureba ukuntu igihe cyagize ingaruka mbi ku bantu bamwe na bamwe bakitwayemo nabi bakicuza impamvu bakitwayemo nabi kikabasiga bagahura n'ingaruka z'igihe cyabo bakoresheje nabi cyangwa batamenye batamenye kubaho mu gihe iyi myaka 40 tumara kuri iyi si ntabwo ari myinshi abamaze imyaka myinshi ni 100 n'utundi yenda turengaho ariko urumva ugiranije n'igihe cy'iteka ryose kuko umuntu burya umuntu agira igihe cyo kuvuka ariko umuntu ntabwo agira iherezo abizeye Imana abizeye Yesu nk'umwami n'umukiza nyuma y'ubuzima bazabaho iteka ryose mu ijuru abanze Yesu muri iyi myaka nyine babwiye tubamo muri iyi si abanze Yesu bakaba kumwizera nk'umwami n'umukiza nabo nyuma y'ubuzima bazabaho iteka ryose ariko muri gehenomu urumva umuntu afite itangira ko ntabwo agira iherezo ryacu rero ryiza cyangwa iherezo ryacu ribi riterwa n'ukuntu twitwaye mu gihe dufite muri iyi si abazi ubwenge bakoresha igihe cyabo neza isogonda ukavuga uti isogonda iri gutambuka umunota uri gutambuka ese ndi guteganyiriza iki nyuma y'ubu buzima kuko ubuzima bwawe nyakuri si ubu ngubu turimo ubu muri mu buzima murambara mukarya mukagira gute ariko ubuzima bwanyu nyakuri si ubu ngubu ahubwo ubuzima bwawe nyakuri n'ubuzima buzatangira uvuye muri ubu buzima niho uzabutangira ubuzima bwawe nyakuri mu byishimo cyangwa se mu mubabaro bitewe n'ukuntu wahisemo neza cyangwa nabi muri iki gihe turimo uyu munsi tugiye kureba ingero 6 Imana impaye mvugaho uyu munsi
kiye kureba ku rugero rw'abantu babayeho mu gihe cy'umwuzure wa Nowa. Ngo bararyaga, baranywaga, barashyingiraga, bararongoraga, bari bafite ubuzima mbese badamaraye, ngo kugeza igihe Nowa yinjiye mu mugi. Igihe Nowa yamenye igihe, muri icyo gihe abantu bari badamaraye, yari arimo kubaza inkuge kandi yayinjiyemo n'umuryango we. Yayinjiyemo abandi. Uko byagenze musomye hariya mu itangiriro igice cya karindwi, mushobora kubibona neza uko byagendekeye. Abandi badamaraye bari guseka Nowa ngo ari kubaza inkuge. Ahandi tuzakureba umugani w'abakobwa cumi Yesu yavuze ngo batanu bari abanyabwenge, ariko abandi batanu bari abapfu. Foolish mu gifaransa basanzwe bavuga ngo idiot. Abakobwa batanu bari abanyabwenge, abandi batanu bari idiot. bari ibicucu. Hano bavuga abapfu, ushatse bavuga ibigoryi, ushatse wabyita gutyo, byose nicyo kimwe. Ahandi tuzaza kureba igihe impande izavuga. Ariko kuri abakobwa ntabwo mbivuzeho, abakobwa nyine bari bategereje umukwe. Abakobwa batanu b'abanyabwenge bari bafite amatabaza yabo ateguye, bafite n'amavuta. Ariko abandi batanu b'abapfu b'ibigoryi bari bafite amatabaza ariko badafite amavuta. Umukwe aza, ibintu bimeze gutyo. Igihe bategereje umukwe, ariko ntabwo bazi gupima igihe bavatese ibyo bose umukwe ari buze cyangwa se umukwe azaza. Umukwe yarinze kubageraho, aba b'ibigoryi badafite amavuta, batanu b'ibigoryi badafite amavuta, ariko abandi batanu b'abanyabwenge bari bafite amatabaza yabo, bafite n'amavuta ateguye. Igihe, kumenya gukoresha igihe. Igihe cy'impanda y'imperuka, ubu ngubu turi mu isi, turi mu mishinga, abacuruza baracuruza, abandi bakora amakwe, abandi bari muri politike, abandi bari kwiga, abandi bari mu tuzi twiza, abantu bamwe bari mu ngendo, abandi bari mu minsi mikuru itandukanye. Ibyo byose bigize ubuzima, ariko abanyabwenge bicaranye Yesu mu bugingo bwabo. Abanyabwenge ibyo byose biri mu kuba, ariko bicaranye Yesu mu bugingo bwabo, biteguye impanda igiye kuzavuga, kuko izavuga. Ntabwo muzayihagarikayo rwose, mwahagaritse byinshi. Impanda izavuga. Igihe, uyu munsi ndashaka kuvuga ku ijambo igihe, gukoresha igihe, kumenya ko uri mu gihe. Iyi myaka 40 ingahe ufite kuri iyi si, uri mu gihe nyine cyawe. Ikindi rero ntababwiye, ijambo ry'Imana ritegeka rivuga mu itangiriro cyo cya mbere umurongo wa mbere, avuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Igihe cyatangiye icyo gihe, mbere yaho nta gihe cyabagaho. Ubu rero turi mu gihe kizarangira, impanda nivuga, abakiriho bazazamurwa, abadakiriho basigare. Ariko igihe gifite iherezo nacyo, ni ukuvuga ngo hari igihe hazabaho iherezo ry'igihe nyine, nyuma y'igihe hazabaho iteka ryose ridafite iherezo, ritari mu gihe. Ubwo naza kuvuga rero ukuntu bizakurikirana, ko byadutinza, impande zavuga, hanyuma dusanga Yesu ku gicu, tumenya gatatu n'igice ku gicu, turi kumwe na Yesu, atwambika amakamba, tujye mu ijuru, tumenye imyaka 43 n'igice, nanone tugarukane na Yesu mu myaka 1000, imyaka 7 izaba irangiye ubwo, hanyuma imyaka 7 irangiye, dusubire na Yesu mu ijuru, kubana nayo nawe iteka ryose. Noneho mbese igihe kizarangira nyine muri icyo gihe, muri ibyo bihe ndimo kuvuga aho ngaho, noneho dutangire igihe cy'iteka ryose. Ubwo turi mu gihe, uyu ubumba vugisha turi mu gihe, kuva isi yaremwa turi mu gihe,
ubwo ariko umuntu wese afite igihe cye niko ashaka kuvuga uyu munsi se yakujya mu bindi bindi cyane ndashaka kuvuga ku gihe cyawe igihe cyanjye kumenya kugikoresha reka nasome aya magambo ntegeye muri byinshi itangira igice cya karindwi umurongo wa mbere aravuga ngo uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe urumva ko uwiteka uwo yabonye akiranuka mu maso ye muri kiriya gihe ni Nowa n'umuryango we niwo babaje kurokoka umwuzure umwuzure waraje utsemba abantu bose uvanye w'umuryango wa Nowa abandi bose baratikiye igihe kuko nabajyaga babwira ati nyamara nubwo mubona izuba ricanye nubwo mubona ibintu bimeze nk'uko bisanzwe ariko hazabaho igihe hazabaho umwuzure nyamuneka mwihane muyoboke imana mwese mwubahe imana Nowa akabigisha akavuga ati ngende kubaza inkuge aho bamwe bati nimumfashe yenda bamwe bakamufasha abandi bakamusuzugura bakamuseka ariko Nowa yari azi icyo ari mu gukora kuko yari mu gihe cye ari kugikoresha neza azi ibintu bizabaho yiteguye ko hari igihe hazabaho umwuzuro uzaza ugatsemba abantu banze kwemera imana banze kubaha imana igihe cyabayeho mu gihe cya Nowa abatikiye baratikiye harokotse gusa umuryango wa Nowa igihe urumva ko abantu benshi mu gihe cya Nowa ntibamenye gukoresha igihe cyabo neza ngo bamenye ko bari kuburirwa n'imana ngo bubahe imana bave mu byaha kugira ngo bahunge umwuzure ugiye kuzatsemba isi ubwo rero igihe abenshi bagikoresheje nabi batikiriye mu mwuzure nyine mu gihe cya Nowa bose baratikiye kubera ko banze kugendana n'igihe ngo bamenye yuko imana iri kuburira abantu ngo bahunge bahungire mu nkuge kandi ikindi ntabwo kuri iri jambo hano inkuge yacu ni Yesu inkuge yacu ni Yesu buriya Nowa yabazaga inkuge biriya bisobanuye ko n'ubu muri iki gihe cya none natwe abazi ubwenge bafite Yesu mu bugingo bwabo abazi ubwenge bamaze gusaba Yesu imbabazi z'ibyaha byabo byose kandi bamwizera nk'umwami n'umukiza abazi ubwenge badukora business zabo ariko bubaha imana bizeye Yesu mu mutima bamufite abazi ubwenge muri iki gihe abantu barangaye abantu bari mu bintu birangaje cyane isi uyu munsi nabwo hari abantu bazi ubwenge bafite Yesu bamugendana bavuga bati impanda aho yavuga igihe icyo ari cyo cyose twazamurwa abo ngabo barahari barahari hari n'abandi rero mubanje gukoresha ijambo nabonye hano nyine mu bakobwa cumi abandi ngo babapfu cyangwa se b'ibigoryi abo ni ba bandi bavuga ngo aho mwavugiye Yesu uwo Yesu mutubwira ngo dushaka nk'iki ko turambiwe kumva muvuga Yesu ko tutamushaka ko tudashaka kumwumva ko tudashaka kumva iryo zina Yesu abo bantu nabo barahari badashaka kumva Yesu badashaka kumwemera badashaka kumwizera abo bantu barahari nabo bameze batyo abo ngabo nibo Bibiliya yita abapfu abapfu mu gifaransa basanzwe bavuga idiote cyangwa se idiot cyangwa se foolish abo ngabo ni abantu batari abanyabwenge ni ikinyuranyo cy'abanyabwenge ikinyuranyo cy'abanyabwenge ni abapfu nyine ni idiot ni foolish abo bantu bameze batyo si ugutukana Bibiliya tuvuga ngo abapfu ni Bibiliya ibivuga sije abantu bose bahushije Yesu abantu bose badashaka kwemera Yesu abantu bose badashaka gukizwa abantu bose badashaka kumva ijambo ry'Imana ngo bayoboke inzira ijya mu ijuru ariwe Yesu abo bantu bose biriye bita abapfu mu ndimi zindi tunatanze bavuga foolishe cyangwa se idiot sigiri gutukana ntabwo ntukana ntabira nawe ntabwo itukana ahubwo iri kuvuga ngo aba batari abanyabwenge ni abapfu nyine muri iyi si harimo abantu babiri harimo abanyabwenge harimo n'abapfu n'ibyiciro bibiri nta hagati nta hagati hari ijuru hari na gihenomu nta purigatori ntayo hari ijuru hari na gihenomu uzahuje ijuru azajya muri gihenomu purigatori ntayo ntayo nta hagati nta hagati ni ijuru cyangwa gihenomu ni ukuba intama cyangwa ukaba ihene bamwe bazajya iburyo abandi bajya ibumoso ni ibyo ngibyo mwishakira hagati nta hagati nta hagati ihene n'intama ntaho ntaho ni ijuru cyangwa gihenomu muhitemo Yesu muzigire mu ijuru ahandi mwujije ijuru n'igihe nomu nta handi ahandi rero tugiye gusoma
nahanga nyene mu muri Matayo 25 umurongo wa mbere ukomeza dusome gatoya ngo icyo gihe ubwami bwa mwijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusaganira umukwe ngo ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge igihe bamwe bicanye amatabaza arimo amavuta abandi bicanye amatabaza adafite amavuta bose baricaye aho ngaho cyangwa ngo umukwe yatinze kuza ko ngo bose barahundikira guhundikira ntabwo ari ikibazo abanyabwenge bahundikiranye amavuta yabo n'amatabaza barahundikira ko bicuranye amatabaza n'amavuta muri iyi si dushobora guhundikira nyine ariko bamwe barahundikira bafite amatabaza n'amavuta bicaranye abandi abo bibiliya yita abapfu bo bafite amatabaza gusa ikibazo cyo gutinda k'umukwe ikibazo bari biteguye bate batanu bari biteguye nk'abantu bazi ubwenge baravuga bati umukwe naza kuza koko turakongeza amatabaza yacu wabone umukwe naza kuza twicanye amatabaza yacu kandi dufite n'amavuta umukwe ashobora gutinda koko birashoboka Yesu kuko aratinze bamwe bakoreza atinze ibyo si ikibazo witeguye ute igihe Yesu azaza cyangwa se impamvu igihe yavugira witeguye gute ufite amatabaza ufite itabaza ryawe ufite n'amavuta yawe ngo abanyabwenge bari bicanye amatabaza n'amavuta bari batanu abandi batanu bibiliya ivuga ko ari abapfu cyangwa se funisho cyangwa se idiyo abo ngabo ngo bari bafite amatabaza ariko badafite amavuta umukwe aza abatunguye bose nubwo bari bahunikiye ariko umukwe yaraje barakanguka bamwe bakanguka bakongeza abandi bakanguka bajya gushaka babura amavuta uyu munsi ajya batangariza ko impanda nivuga ntacyo uzakora ngo uhindure uko bizabigenza impanda uzabivuze nyine abazayumva bazayumva ntawe uzavuga ngo ngo impanda kuko ngo yavuze bari kugoreka nshaka ukuntu mbigenza ngo nanjye nyumve nta kundi uzabigenza impanda nivuga ntuyumve bizaba birangiye ntabwo uzaba ukiyumvise igihe abo kwa Nowa reka mbibaretse abakobwa 10 nabo reka mbibaretse igihe ubu wicaye ute wicaye ufite Yesu muri wowe wicaye kuko igihe kiri kugenda nubwo impaka itavuga umuntu ashobora no gupfa igihe kiri kugenda amasogonde mu ari kubara iminota iri kugenda igihe kirimo kugenda ngo tapase naho viyeje igihe kiri kugenda uyu munsi ntuzagaruka iyi saha ndi kubabwira ijambo ry'Imana ntizagaruka iri kugenda biri kugenda ubu biri kugenda uyu munota cyangwa se iminota ndi kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo uzagaruka ahubwo bamwe bazabaza bati ariko nta mupasitori wigeze kwigisha kuri Kristo TV n'abandi bamwumvaga ababwira ati mumenye gukoresha igihe cyanyu mwakire Yesu mu bugingo bwanyu mu gihe cyari nyine mufite mwe mwicaye mutegereje impanda mufite Yesu mu bugingo bwanyu ntabwo paso bigeze kubigisha mu rubanza ntabwo mbizi birashoboka haba yasanze abantu ariko nta jambo ryavuzwe kuri Kwizera Yesu TV no mu rusengero muri Amerika babwira ngo mwakire Yesu mu bugingo bwanyu ko igihe cyanyu ari icyo ngicyo ko nta kindi gihe kizaboneka nyuma cyo kumwakira bamwe bazaba ngo kuko twamwumvisamo abivuga twese kuko avuga ngo twakire Yesu none Yesu avuga ati ese kuki mutamwakiriye cya gihe nyine kuki mutamwakiriye kuki mutanyakiriye cya gihe kuki yabwiye ngo mwakire Yesu mu bugingo bwanyu mu nsengero z'ibyaha byanyu byose mu mwakire nk'umwami n'umukiza wanyu kuki utabikoze icyo gihe ndibwira ko urubanza ruzaba ari urucabana bano zavuga ati cyangwa barabimbwiye yesu ati none se kwitanyakiriye hari abantu bazacira urubanza genda kubwira ijambo simbizi birashoboka ko bakubwiye ngo wakire Yesu mu gihe cyawe wari ufite kuki utamwakiriye cya gihe kuki utanyakiriye cya gihe ko bakumbwiye kuko mu rubanza mu by'ukuri ntabwo azaba ibibazo byinshi cyane ibibazo zabaza abantu ati ese ntibakubwiye Yesu ntibaramumbwiye ntibakubwiye ngo wakire Yesu mu bugingo bwawe ntibaramubimbwiye neza kuki utamwakiriye afite urubanza ntabwo uzaba rugoye cyane n'undi muntu atagira arebe hejuru cyangwa baramubwiye koko nuko umuntu nyine
urubanza gucirwe nyine ko umuntu agomba gucirwa iteka kuko atakiri Yesu mu bugingo bwe kandi barabimubwiye. Aya magambo tuvuga Yesu buri gihe niyo azagenda abantu mu rubanza. Igihe uyu munsi Imana yampaye ijambo ngo vuga ku ijambo igihe umuntu akoresha igihe cye neza, umuntu wese yicare azi ko afite Yesu mu bugingo bwe, azi ko akijijwe, niko kubaho neza muri iyi si. Ukore byose ukora nta kibazo, ushakisha ubuzima, ushakisha imibereho, ibyo ngibyo biremewe rwose cyane mu buryo bwiza birumvikana, ariko ufite Yesu mu bugingo bwawe. Ibyo ukora byose ukora ufite Yesu mu bugingo bwawe. Ibyo ukora byose ugendane na Yesu. Nibwo buryo bwiza gukoresha igihe cyacu. Ubwo rero mukwe nyine yaraje bwo barakongeza abandi bari cyo bakongeza barirukanka bajya gushaka amavuta ariko basanze umukwe yamaze gukinga urugi bakomanze ntibyakunda ko binjira. Ahandi Imana yampaye soma hanyuma naha mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 52 havuga ngo mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga, impande zavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubura natwe duhindurwe. Impande zavuga abapfuye bapfiriye muri Yesu bazabanza bazurwe, abazaba bafite Yesu umunyango bwabo bakiri bazima bahindurwe, bose ntawe uzatanga undi, bose abonere Yesu icyarimwe ku gicu. Amena. Ntawe uzatanga undi kubona Yesu. Muhumure. Ntawe uzantanga. Nange ntawe uzatanga. Ngo abapfuye bazazurwa. Niba bamaze kuzurwa, abafite Yesu mu bugingo bwabo nabo bahindurwe vuba vuba. Nabo bazaba nk'abapfuye ubwo. Nabo bahindurwe vuba vuba. Noneho bose icyarimwe kuko bizeye Yesu, babona Yesu ku gicu, bazamurwe gutyo. Impande zabivuze. Impanda izaba ivuze. Du! Imana nivuga bizabirangiye. Ntabwo mwami Yesu, ntabwo ngo Yesu we gureka ni hano gureka nkwize reka dare bizabyarangiye. Uretse ko nyine batazanayumva batamufite mu bugingo bwabo, ariko bazabona impinduka ziri kuba ku isi, abantu bari kumwe bagiye bazabona indege zihanuka, bamwe bagiye abandi bahanutse indege, abandi bari mu isoko abari gucuruza uhereje undi amafaranga abari uwaherezaga agiye, abari mu rusengero bamwe bakiri abandi badakirirwa, bamwe basigaye mu rusengero abandi bagende, abari mu isoko ujye kubona abantu isoko riba evide, abantu bacuze mu isoko baragiye basigaye bakeya. Ibyo byose abantu bazamenya ko impande ivuze nubwo batazayumva, ndavuga bazaba basigaye bazamenya ko impande ivuze kuko bazaba ibimenyetso byinshi byerekana ko ibintu bihindutse. Kuri televiziyo umunyamakuru wavugaga kuri televiziyo abantu bamureba ubone ntawe uhari, amaradiyo amwe azimye, abavugaga nyine bagiye, mbese hazaba ibintu ku buryo uvuga uti ibyo byose nubwo ntayumvise ariko impande yavuze. Tiravuze tu kanakagiye he abana banjye, abana banjye bagiye, ababyeyi banjye, abantu bazamenya ko impande ivuze abazaba basigaye, abandi nyine bayumvise bazabayumvise nyine kandi bazaba bazamuwe. Uyu munsi Imana yahaye ijambo ngo mbabwire ku gihe, kuko impanda yo izavuga byanze bikunze. Impanda izavuga, yavuga none tukicaye aha ngaha, yavuga ejo ntabwo uzi munsi, ariko impanda izavuga. Witeguye gute iyo myaka yawe Imana igutije kuri iyi si? Uri kuyikoresha gute? Eske uri kuyikoresha umunsi ku wundi uzi neza ko ufite Yesu mu bugingo bwawe, warakijijwe, wakiriye Yesu mu bugingo bwawe? Isuzume kuko impanda ishobora no kuvuga nonaha. Impanda izaza itunguranye kandi izasanga umuntu wese imusange uko ahagaze, uko yabipanze. Uwapanze kwakira Yesu mu bugingo bwe azamufite azamurwe, uwaze kwakira Yesu mu bugingo bwe azasigara. Igihe ijambo ndihabwa nibajije, dufite ikibazo gikomeye twebwe abantu, gikomeye reka mbabwire, namwe si mwe. Gusinziriza, sinzi ko ngenda mubyumva mwese, gusinziriza umuntu, kurangaza umuntu ukamusinziriza agasa nk'aho atabona ko hari ikiri kukuba,
Satani ikintu yakoze mu bantu no kubasinziriza kubagusha neza kuborosa bo mbese Satani ari korosa abantu basinzire neza bakomeza basinzire ari kuhugenza abantu mbese abasinziriza igihe kiri Satani waje kugiye kiri kugenda ariko abantu benshi barasinzira ibyo tuvuga byose batabyitayeho rwose kuvuga Yesu kumva ni ibintu bimeze nk'umuziki Yesu uri giye Yesu uri giye Yesu uri donc c'est là que wibyumva biriye ne wibyumva ne wibyumva we komeza gahunza zawe Satani ari gusinziza abantu ariko igihe kiri kugenda igihe kiri kugenda Satani we mugira sinziza abantu abarangaza ariko ko ntakintu nta kibazo gihe ariko ibintu ngo mugiye cyane ngo barashingiraga baranywaga baratega oh nubwo tari basinziriye Satani ya sinziza abantu mugiye cyane wa nubwo yacyasinziza abantu mugiye cyacu abantu benshi ntacyo bibabwiye kubabwira Yesu ntacyo bivuze iyo tukora umurimo w'Imana nk'uku abantu badufata nk'ibicucu badufata nk'abantu batigihe Satani ari gusinziriza abantu mu buryo butandukanye ariko buri mu bwenge abantu bagasinzira abantu benshi bari mu musinziro igihe kiri gutambuka abantu bakajya kugira ngo ikiri kugenda igihe kiri kugenda rotapas igihe kiri gutambuka igihe kiri kugenda wikwibwira ko ibintu bituje ntabwo ibintu bituje mu buryo bw'umwuka ntabwo ibintu bituje Yesu yareba ukuntu bimeze hari byinshi rwose yibazaho cyane twebwe abantu benshi barasinzira ko Yesu we mukunda igihe kigenda kandi kikugenda gisatira imperuka y'ibintu abantu barasinzirijwe kandi bivuga ngo ubwo nari nsinzirijwe cyane na Satani n'ibyaha byanjye Satani numva ko asinziriza abantu haza umwami Yesu arakomanga ati kanga ukunkingurire Yesu ari gukomanga Satani ari gusinziriza abantu ariko Yesu agenda akomanga niba ari gukomanga muri ijambo ari gukomanga ariko ni wowe ugukingura cyangwa gupanga gukingura ushatse wakingura kuko Yesu ari gukomanga agushakira neza abasinziriye cyangwa abasinzirijwe na Satani Yesu ari gukomanga ngo bakanguke ariko abantu benshi barumva Yesu akomanga bakinangira nicyo kibazo gihari ubu ngubu kuko Satani ari gusinziriza abantu ariko na Yesu ari gukomanga Yesu ntabwo yicaye dawe ari gukomanga ashaka kubyo umuntu wese yamuhagakiza umuntu nta muntu uzavuga ngo Yesu ntiyamugezeho nta n'umwe umuntu wese agira igihe akora na Yesu byanze bikunze Yesu akora ibishoboka byose n'ibidashoboka kuko arabishoboye ku buryo umuntu wese amugeraho agakomanga umuntu uzarebuka niba uzaba byizize Yesu umurimo we ari kuwukora neza Satani gusinziriza abantu igihe kikagenda abantu bakibwira ko igihe kitagenda hari n'abatatekereza ko hariho igihe igihe kiriho igihe kiriho kandi kiriho kirafatika kiragenda mwisinzira mwikemera gusinzirwa na Satani mwemera igihe Yesu ari gukomanga ababwira ati nyamuneka kagukwa nyakira mu bugingo bwawe ndetse gukomanga ndi Yesu kingura Yesu yinjire kuko igihe kiri kugenda ntabwo turi guta igihe tubabwira ibi ngibi turi kuvuga ibintu bikomeye turi kuvuga ibintu muri iki gihe mufata nk'ibintu byo bidafite agaciro ariko hari igihe uzavuga uti ko bya bintu bavugaga mu gihe byari biteye ubwoba ahubwo twabisuzuguye bikomeye birakomeye nyine ni ibintu bikomeye cyane tuvuga turi kuvuga ibintu bikomeye cyane kuko iherezo ryawe riterwa nawe uko ukoresha igihe cyawe ukiri muri iyi si umuntu ubwe niwe uri kwitegura aho hazaba ariko nabivuga ushaka kuzaba mu ijuru umunezero udashira ari kubwira Yesu ngo ndakwakiriye mu bugingo bwanjye ngwino kandi mbabariye ibyaha byanjye byose uri umukiza wanjye uwo nguwo ari gutegura ejo hazaza heza abandi binangiye bumva ibya Yesu ntacyo bivuze bayifata nk'imikino hari igihe bazasanga byari serious ibi turi kuvuga ni serious birakomeye kubera ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe turi kuvuga ibintu byagukiza turi kuvuga ibintu byaguheje ijuru turi kuvuga ibintu byakuvana mu buzima bw'iteka ryose mu muriro utazima turi kukubwira ibintu utazicuza ko wumvise igihe kiri kugenda igihe kiri gutambuka kandi uko kiri gutambuka niko turi gusatira uriya munsi w'impanda kandi nako buri wese ari gusatira umunsi w'urupfu rwe byanze bikunze turi kugana muri kimwe muri ibyo ngibyo ni impanda cyangwa urupfu uko isaha ishira uko umunsi ushira niko tugenda dusatira aho hantu hombi
cyangwa se hamwe muri aho ngaho igihe tugiye gusenga Imana uyu munsi iri jambo Imana impaye ni ijambo umuntu akwiye guha agaciro kuko mu bintu abantu bazicuza impamvu hari igihe cyatambutse bashobora kuba bakwakira Yesu ntibamwakire kandi icyo gihe ntibizaba bigishobotse ko bamwakira igihe ni iki tugiye gusenga Imana ufite Yesu mu bugingo bwawe tugiye gusenga Imana igihe ko kiri gutambuka uri kwibwira ko kiri gutambuka wikeneye gusiga nta ukaguma aho uri ukumva ari byo jyana n'igihe vuga uti igihe kiri gutambuka ariko gitambuke nanjye bwira ndashaka kureba ko ndi kumwe na Yesu ukore imishinga yawe ariko uri kumwe na Yesu ujyane n'igihe iteganyirize ubuzima bwawe nyuma y'ubu ngubu niho uzabutangira ubuzima bwawe nyakuri ubu ntabwo turatangira ubuzima ubuzima bwawe nyakuri ni ubuzima uzabaho uvuye muri uyu mubiri niho uzabutangira ubuzima bwawe uyu munsi ubuzima turimo ni ubuzima bw'agateganyo ni ubuzima dufata mu icyemezo cyo gukiza ubuzima bwacu bw'iteka ryose cyangwa cyo kubwica iyi myaka dufite muri iyi si itari myinshi ni imyaka yo gutegura ngo aho tuzaba kuhategura neza ni ukwakira Yesu mu bugingo bwacu kuhategura nabi ni ukurojeta ni ukwanga Yesu igihe iyi myaka muri iyi si tumaze tugiye kubaramo nuyisohokamo uzayisohokana nk'iki ndifuza ko igihe impande zavuga zizasanga ufite Yesu Yesu akakuzamura ukajya mu ijuru icyo gihe uzaba ufite diplome y'uko wakoresheje igihe cyawe neza abandi impande zavuga bagasigara ni abantu bazaba babayeho mu buzima muri iyi si bakabarangiza nta diplome babonye bagasigara nyine bakaba baratsinzwe bakanahanwa tugiye gusenga Imana Imana ifashe kugira ngo umenye yuko igihe kiri gutambuka nubwo wicaye nubwo uryamye nubwo ubona ibintu bituje ariko igihe cyo kiri kugenda time is running igihe kiri kugenda ntabwo igihe cyicaye hamwe ntabwo igihe kijya gisinzira cyo na nijoro kiba kigenda kandi uko kigenda niko kigenda kirema amateka yawe aremwa muri iki gihe rema amateka neza amateka yawe y'amateka azaguhesha kwishima iteka ryose aho kuzababara iteka ryose ahantu ni habiri hariho ijuru hariho na gehenomu nta hagati na hagati hahari hitamo Yesu uzajye mu ijuru nicyo mbifurije abakobwa batanu b'abanyabwenge umukwe yasanze nubwo yatinze bwose ariko umukwe yasanze bicaranye amatabaza bicaranye n'amavuta barakongeza ese impande ivuze ubungubu wakongeza impande ivuze ubungubu yarasabwa ufite itabaza ryawe n'amavuta tugiye gusenga Imana mube abanyabwenge mwe kuba bapfu kandi mwe kuzicuza impamvu igihe cyanyu muri iyi si mwagikoresheje nabi mu by'ukuri navuga ko iki gihe dufite muri iyi si ari amahirwe Imana yaduhaye kugira ngo dutegure aho tuzaba bizatewe n'aho duteguye tukiri bazima tukiri muri uyu mubiri uhitamo Yesu uteguye neza aheza uzaba iteka ryose kwanga kwakira Yesu umugingo bwawe uhisemo kuzabaho nabi iteka ryose kuko umuntu ntabwo azapfa nubwo tuvuga ngo umuntu avuye mu mubiri ntabwo umuntu aba apfuye burya abagiye ahandi hantu umuntu agira itangiriro akavuka ariko ntabwo agira iherezo waravutse uzava muri uyu mubiri ujya mu ijuru cyangwa se uvuye muri uyu mubiri ujya gehenomu ariko ntabwo uzapfa uzanezerwa azanezerwa iteka ryose mu ijuru kandi n'uzababara azababara iteka ryose muri gehenomu nta herezo nawe mutekereze igihe umuntu azaba ari mu mubabaro udashira akamara imyaka icumi ababazwa akamara imyaka ijana ababazwa akamara imyaka igihumbi ababazwa yenda ariko avuga umuriro ari gushya ukamara imyaka icumi ushya ukamara imyaka ijana ushya ukamara imyaka igihumbi uri gushya ukamara imyaka ibihumbi icumi uri gushya ukamara imyaka ntazi umubare wayo nta mubare uriho ushya kubera gusa ko waze kwakira Yesu mu gihe ugihumeka ukiri muri iyi si ariko wamugane bivuge furije kuko urumva atakubafurije
kuki umuntu yarimbuka koko bamubwira ibi ngibi n'ukubera iki mana yange umukubu tuzakora iki umuntu azarimbuke bakubwira ati akira Yesu we kuzashya Yesu imwakira foolish idiot abapfu batanu bari abapfu kandi batanu bari abanyabwenge kuki mwahitamo kuba abapfu n'ukubera iki habuze iki kwakira Yesu bigutwaye iki kwakira Yesu ntabwo bikubuza amafaranga yawe kwakira Yesu ntabwo bikubuza kuba mu nzu yawe kwakira Yesu ntabwo bikubuza gutunga abana bawe kwakira Yesu ntabwo bikubuza kwakira Yesu bibatwaye iki mwakwakira Yesu ko ntimuzarimbuke habuze iki kuki mutamwakira habuze iki muri iki gihe bigishoboka igihe ni iki ngiki nta kindi mwami twagushimiye kubwo ijambo ryawe igihe nta cyo nakora kugira ngo abantu bakwakire cyo kuvuga gusa ndakwiza kujya gufasha abantu bawe muri aka kanya mwana utsinde imitima ya benshi bamenye gukoresha igihe cyabo neza nyuma y'iki gihe nyuma y'ubuzima ntabwo ndi uburyo bwo guhitamo Yesu guhitamo Yesu ni muri iki gihe tugihumeka mwami Yesu ndakwinginze kugira ngo ufashe ubwoko bwawe abakumenya bagukomeze bakomeze bakubahe abatarakumenya mwami kubwira ijambo bakwakire mu bugingo bwabo byambaje mu izina rya Yesu amen Imana bayigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe.